Mbanje gushimira abateze amatwi iki kiganiro, abakurikiye Kwizera Yesu TV, La si e bonne forme zobere. Mbanje kubashimira Yesu abaha umugisha. Nitwa Tuyisenge Monique, nkaba nejejwe mu mutima no kubana namwe. Nkaba ndi umubyeyi w'abana babiri n'umutware umwe, nkaba ndifuje kubana namwe. Tugiye gutangira dusenga kugira ngo umwami Imana arabi enesire botai adufashe. Mana turagushimye, turaguhimbaje, tugushimye kuri umubyeyi kandi uri umutabazi. Labine sire botai gude, wemeye ko enevozi ni mini waya. Twongera kubyuka bikemera, tukongera kuvuga bikemera. Nukuru ushimwe, uhabwe icyubahiro kuko leze ne botai gude, watanze ingabo nyinshi zipfa ku bwacu. Akira ishimwe, turagushimiye. Ducishijwe bugufi mu mitima yacu kugira ngo rebo enesire amaraso yawe atubonekeho, kandi ushyirwe hejuru nk'Imana. Nyemerera Uwiteka, labine sire kuta enevo, ndaguhamagaye kugira ngo uruke kubana natwe. Lesire botai gude, tukugize uwa mbere kugira ngo rebenesire botai gude abateze amatwi iki kiganiro, ndetse n'abazabasha kukibona kizababera icy'umugisha, kizabakure mu byaha, kibashyire mu rebene kuta mu bugingo bw'iteka. Turaguhamagaye kugira ngo wigwatirize. Lesele bote kuta pufasire, uhindure ibyanze guhinduka kubagiye kucyumva, kugira ngo ubuntu bwawe nibambe bukomeze kuganza. Kukoreze dibini futu, ufiteho umugambi mwiza. Twirukanye imyuka mibi n'abadayimoni byabasha kubangamira ubwoko bwawe, turabibangamiye. Reka ubutware bwo mu gihugu cyo mu ijuru buganze. Leze ne bone kuta levoze ni mine wayazobere. Dusenze twize kuri umukiza Yesu, kubw'ubuntu bwawe nibambe, kubw'izina rya Data wa twese n'iry'umwuka wera. Amen. Tugiye gutangira tureba ijambo riri mu byahishuwe, bice 22. Tugiye kureba ni ijambo ry'Imana riri mu byahishuwe, bice 22. Turahera ku murongo wa 12, dukomeze n'umurongo wa 14. Haravuga ngo dore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Nda Alufa na Omega, wa mbere n'uwa nyuma, itangiriro n'iherezo. Hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo, kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo. Amena. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo dore Data araza vuba, azanye ingororano kugira ngo agororere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Bishatse kutubwira ngo muri uru rugendo turimo rujya mu ijuru, labine sire botai gude, duhura n'ibigoye byinshi, duhura n'ibikomeye byinshi, duhura n'intambara ziturushya mu rugendo, ariko Uwiteka tubereye maso. Kuko iyaba atari we utubereye maso, rebene kuta bifo, ntabwo twari kubyishoboza. Kuko abakera bashobojwe nuko bari bafite kwizera, bari bafite ene kuta bifo, ibyiringiro bitabakoze isoni. Niyo mpamvu nanjye mbashishikariza kongera kugirira Imana icyizere, tukongera tukamuhanga amaso. Kuko rebene kuta yaza none, yaza ejo cyangwa mu rukerera, abamwizeye bakamwisa sunga, ntabwo azabakoza isoni. Debosire botayi, dore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Birakwiriye ko dukora imirimo myinshi izatugirira umumaro mu gihe cyo kugotwa. Birakwiriye ko buri Mukristo labene kuta bifosire botayi akwiriye kuba maso mu rugendo twatangiye, kuko Satani afite ibihendo byinshi ari gushukisha abera b'Imana. Ariko ndabifuriza kure benefo,
kongera kumesa ibishura bya buri wese unteze amatwi akongera akabifurira mu maraso y'umwana wa Yesu Kristo, kuko niwe uzatugeza kwa Data, niwe le bone si le botayi gude ubasha gukora ibyanze guhinduka bigahinduka, niwe urema icyerekezo cy'umuntu cyari cyaranze kikongera kikabaho. Ariko wagize kwizera, nabifurizaga kongera kugira ibyiringiro, mukongera mukagarura imitima yanyu bushyashya ku Mana, mukongera mugafasha abakene, mukongera mugakunda bagenzi banyu, mukongera mukarebede kuta, haleluya, mukongera mukagira ibyiringiro bitabakoze isoni, kuko rebene kuta levozire, haleluya. Hana yagize kwizera, yiringira Data amugirira icyizere mu gihe yamaze cyose atabona urubyaro, ariko igihe kigeze Imana iramwibuka, imuhoza Mariya yatewe na Penina. Nawe hari ibyo ubona bikakubera nka Penina, ubukene bwakubera Penina, intambara zakubera Penina, lepotasire kuta alabine fosire bo, haleluya. Ndabifuriza kugira ngo lebene kuta mu gihe gisa nk'iki, muri ibi bihe bigoye, muri ibi bihe benshi basubiye inyuma, muri ibi bihe lebone tayizine bone, haleluya, mene kuta zire botayigude, bamwe bacitse intege. Ndabifuriza kongera kugirira Imana icyizere, mukongera mugahanga uyu mugabo twakurikiye amaso, kuko niwe byiringiro bidakoze isoni, niwe lebotayi gude uha imbaraga abananiwe, niwe uhemura abahetamye akabaha imbaraga, lebene kutabifo. Ndabifuriza kuba maso muri iki gihe gikomeye, mukamera nk'ababakobwa tanu b'abanyabwenge bagize ubwenge bwo kubika amatabaza yabo, umukwe yatinda bagakomeza bakamurindira, labine fosire kuta hala benezire bone kuta, bakongera bakagirira Imana icyizere bakamurindira, ibihe nibibahindure bagakomeza bakiringira uyu mugabo Yesu, kuko niwe rebone tayi mfura yo kuzuka mu bapfuye, ntago yaheze ngo ukuboko kwe guhere. Ndabifuriza kugira ngo mwongere lebone kuta munywe ku mazi y'ubugingo, kuko niyazaba mara inyota, nizaba mara rebene kuta la bidefo, haleluya. Mwongere mugirira Imana icyizere, mugira amatabaza amashyashya mu mperezo zanyu, mwongere mubika amavuta, mwongere mugire rebone kutarezire, haleluya. Mwongere mumuhanga amaso, kuko niwe mfura mu bapfuye, niwe mfura mu bazutse, lebene kutabifo wari iburyo bw'Imana Data. Niyo mpamvu yadusigiye ijambo ngo yagiye kudutegurira aho tuzaba, nukuri ibyo ngibyo ibyo birahari, nanjye mfite ibimenyetso birenga kimwe bigaragaza ko Yesu azatujyana. Ubwo navaga mu mubiri akongera akangarura mu bureze debone kuta, akongera akangarura mu bantu, nanjye nkongera kugira ubuzima nyabuzima, leibo ene kuta. Nanjye ndabifuriza kugira ngo mumuhanga amaso, kugira ngo mwongere mugarure imitima yanyu kuri Kristo, kuko azaza ntago azatinda. Iminsi ishobora kubakura mu rugendo, ariko ndabifuriza gukomeza uru rugendo twatangiye. Nubwo Tobiya na Sanibalati hari benshi mu rugendo, ariko ndababwira ukuri, nimukomerere ku mwami, kuko ni uzabahembura, ni uzabatabara muri iki gihe turimo. Lesele botayi gude, ndongera mbabwira ngo nimukomere, kuko iyavuye mu gituro iracyakora imirimo, iracyagarura abapfuye mu mubiri, iracyazura ibyacu byari byarapfuye bikongera bikabaho. Alazine botayi gude, niwe ufata ibidafite uburyo akongera akabiha uburyo. Niyo mpamvu babwira ngo dore araza vuba azanye ingororano, kugira ngo agororere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze, kuko niwe tangiriro kandi niwe ryo herezo. Lebene kutazire botayi ku buzima bwawe. Ndakwifuriza kugira ngo wongere umese ibishura bya mu maraso ya ntama, kuko lebene kuta halabine zire botayi mwe gucogozwa
n'incamugongo ahubwo abazazi kubwira nibwo bazagwa nyemererwa wumve ibyo nkubwira ongerera ubura amaso yawe yahange kuri Kristo kuko niwe uzakugirira umumaro mu gihe nk'iki rabine sirebotayi umwami aracyakiza umwami aracyabohora umwami aracyareze debotayi gude aracyafite ibambe haleluya n'ubudahangarwa n'imbabazi ku bantu yaremye niyo mpamvu mbifuriza kugira ngo rede boneso elekuta levo beniwaya mwongere mugirira imana icyizere mwongere mugarura imitima yanyu yari yarabaye akahebwe mwumve ko Yesu akiza mwumve ko Yesu abohora mwumve ko Yesu urebenekuta alabinefo yongere gutanga ubuzima aho butari kandi Imana irashoboye kuko hari ibyo yashoboye kwa Esiteri imuhindura umwami kazi bidashoboka kuko ntacyo yari afite yagenderwaho yari afite ariko Imana iramwibuka nawe hari icyo yakwibukiraho kuko yakuye Moridekayi ku irembo na n'uyu munsi iracyakura abayo ku irembo lezene botayi gude ndabifuriza kugira ngo labine sire botayi mwongere mugirira Imana icyizere mwongere mugira ibyiringiro bidakoze isoni mwongere mu mwiyere bodataya bine kuta la sele bone folebe la kutazini mini waya ala bene kuta bifo ntabwira uko inukuri ntabwo ukuboko kwe kwacitse ngo ananirwe gukora n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva n'amaso yaracyareba abafite le bone kuta inzira z'igisiyoni n'ubwo le bene kuta le bone tayigude waraciye mu bikombe bitandukanye ariko uwiteka abasha kuguhindura ahantu h'amasoko ndabifuriza kugira ngo mwongere mugirire icyizere Imana yabahamagaye mwongere mu muhanga amaso mwongere kutabine fosire halabine kutayi mwongere mu mugirire icyizere kuko niwe mfura mubareze nekuta mubapfuye kandi niwe leze nekuta wo muri ibikomere twagize mu buzima niwe ukura umuntu mu butayu bikamenyekana niwe umuntu amaze kunywa agashira inyota uko yabikoreye gai na Ishimayeli bari mu butaya fukura kagezi baranywa bashira inzara baranywa bashira inyota nanye nakwifuriza kwegera uyu mugabo Kristo kuko rebene kuta abateza amatwi rebene kuta kwizera Yesu TV kugira ngo mugire ibyiringiro bidakoze isoni mwongere mu meseri bishura byanyu mu maraso ya nama ugazaza kujyana itorero kugira ngo azasange muri maso la bine kuta la besire botayi nasoza mbabwira ngo mugirire Imana icyizere kuko afite byinshi lezeni kuta aha abantu be bakongera bakabaho lezene botayi nimukomere kandi mutuze umutima haracyari waracyakora imirimo haracyari waracyazura haracyari waracyare bene kuta haracyahindura amateka yabamwisunga ndabifuriza kuba maso kugira ngo ubwo umwe kwazagaruka hazasange rebene kuta tukimutegereje reka dusoze rebo dusenga kugira ngo umwami komeze kubana nabwe kurebene kuta abanyumvishije abateze amatwi iki kiganiro kugira ngo mwongere mugire ishyaka n'umwete byo gukiranuka kureze debone kuta bizabagirira umumaro reka dusenge izina rya Yesu urera urakiranuka urera urashoboye uri Imana Data zenekuta bifo enekura ezire bone turagushimye turaguhimbaje kuko uri umwami kandi uri umurengezi kandi uri umutabazi lesele botayi gute tugushime ko abanye natwe nange nsabiye abantu bose bari banteze amatwi halabene kutamura aka kanya kugira ngo wongere ubavubire imvura y'urujojo wongere utange imbaraga z'ububyutse muri uru rugendo rujya mu ijuru abari barasubiye inyuma wongere ubambike imbaraga labi
kuta kuko tumaze kumva ko uje kugororera umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze kandi urarufana home ukabitangira ukaba niherezo la peta sire kuta la benefosi ni mini waya kuko ijambo ryawe ryarambwiye ngo abagutegereje le bone kuta ntibahweme kukwizera nyemera ratabanyumvishije ntibahweme guceceka reka bonyere bagira ibyiringiro bitakoze isoni ongera ubareme mu wundi mutima mushya ongera bene siribo hala kuta sinimo hala vezini mini tutayi here kuta bofasirebo nyemera wongera ureme ibyishimo mu mitima yari babaye nyemera wongera utanga ihumure ku baneza amatwi nyemera wongera womora inkuma lazine botayi z'abafite imitima mu nzira zigana isiyoni labine sirebotayi nyemera urengere ubwoko bwawe wongera utanga umutaka kubari babuze umutaka wongera utanga amahoro kubari babuze amahoro ndetse rebene kuta bari bakandamijwe rebene kuta nibyo ribahetamishije reka ubature umutwaro ukuri umubyeyi mwiza nyemera uwiteka rabine kuta byaba byari byaranyazwe turabibohoje mu izina rya Yesu kubw'ubuntu bwawe ineza utanga amahoro utanga bene kuta sire le bone vodai le sire kuta yongerewe ku bantu bawe kandi witeka reka ukomeze kugwiza abareze dibinifo bajya mu rugendo rujya mu ijuru urakoze kukuri umubyeyi mwiza dusenze twizeye kukure bene kuta dusabye bicya nk'abana b'abantu ibintu bibahera ubuntu kubw'ubuntu bwawe nibambe ukomeze kubatwikira no kubatabara dusenze tubyizeye kubw'izina rya Data wa twese n'iry'umwana n'umwuka wera amen.